Ngaho urakoze, vaho. Ariko se wanditse, waretse nkakomeza, waretse nkigumira hano, bigutwaye? Mwakabyara ko bimbangamiye, ndi gucuruza sha, wavuyeho. Urahita ukomeza urebe, n'ubundi urakomeza uri kundeba. Byangora. Ibi ni ibibazo. Urashaka iki? Ubwire. Followinga kugira ngo mpite nkubona. Followinga, followinga ngende kugira ngo mpite nkubona. Ndizera wabibonye, Pierre mwiza. Ngaho nsezera maze ngende. Bye, Imana ikurinde. Reka ucuruze. Oya, abantu bari kumbwira ndisubiye, barambwiye ngo simveho. Curuza. Gusa nawe. Wa mugabo we, wavuyeho nkacuruza, ko nshaka gucuruza. Ntabwo nzi ukuntu byagiyeho, niba ari njye wabishyizeho sinzi n'ukuntu nabikoze, umbabare wavaho. Wowe wanyumvise ku izina ryanjye, wowe wagiye ku izina ryanjye uranyumvise mpita nzangaha. Sinkubwiye ko ntazi ukuntu nabikoze, sibyo wa mugabo we Pierre? Ubundi ubwo wowe n'uri kwica akazi, bose arakwirukana, mabuja wawe cyangwa. Bimeze neza mwana. Mabuja wawe arakwirukana, ubure kuvaho. Bimeze neza mwana. Ahita avaho. Utuzigama tubiri se turihe, Mana yanjye? Ntatwo ndi kubona pe.